sinabivuze warakunze wamaze ejo bundi papa wanyu amaze gupfa murumuna wawe na mama wawe iyo mutangira mwari mupfuye ubu yananyirukanye niba yanyirukanye ambwe ngaraza kuba nyigaho niba yanyirukanye niba nzasubira mu kazi nta makuru ndifite nundi niho gahera gashese ese nakoze iki mbwira ukuntu usigaye wirirwa na zamu mwiri kumwitsitaho mukina uzi ko uri gusuzuguza umuryango ariko uzi utuka zamu kubera ka gakozi kaba hahandi ceceka se nyine ariko sinakurenganya ka gakozi karitonda ndetse kungurira akantu ngo turabahahira karamaze makuru yanyu mumeze mute mwebwe turaho na amahoro ure hari ikintu nagiraga ngo nkwibarize nicyo kingenze nashakaga niba wandangira abantu bafura ntabo waba uzi ngo undangire abantu bafura nanjye se ko ngakeneye ako kazi nagakora n'ukuri kandi nabikora neza ndabizi gufura niba ugakeneye noneho baza tukagenda nk'akaguka bikora nsa amafaranga se nta kibazo n'ukuri murakoze pe ahubwo ngiye mbarize zamu niba yerutse kumbonera kiri sinabivuze warakunze wamaze ariko mama nabimenye azaguhamba genda ukora ibyo mubwira baza ukunze urukene papa nabimenye azagushukurira somo zamu karame babuja ariko ubu urangariye mu biki none izuba riri hano muri ramene imbwa gahanga ntacyo dukingurira Keri Keri sema buja muri kumabaga akigiye umuntu aba yaguhamagara ntago bawumva abakozi b'iki gihe mwabaye muto bwa mbere ndaguhamagaye Keri ntago bawumva umaze kurengwa kano kanya ziba wanyitabye ute wowe ejo bundi papa wanyu amaze gupfa murumuna wawe na mama wawe iyo mutangira mwari mupfuye none kano kanya umaze kurengwa Nasema bya basigira nzakora iki ndavuze ngo taha kandi n'amafaranga nyokandi amafaranga nari buguhebe ndayakata nayo nyakuremo ubundi nzaguhamagara basi ujya kuvuga ko nakorera iki abasireka ndifata ibintu byanjye bitaye akazi ngaka rero akina amabase kazambwira umwana kwereka indi myenda ufushe nta kibazo ndakumera neza ngaho rero siga gukora akazi ibindi turavugana murakoze cyane Nadia karame nta myenda idafuze yindi ngo mushyire uriya muntu ayifure irahari genda uyimushyire
bwa mbere mama wawe yampaye akazi mva utayipfubye rwose ntabwo nyipfubya gusa nuyipfubye nyine ubwo nawe nta nakatubona uhora ndabizi gufura neza rwose ndayifura neza ifure nyine Niwe karibu kiriya yewe ntabwo nabwabanje guhaha Keri amakuru ya Keri twagiranye ikibazo gito ariko abantu bakorana ntabwo babura kugirana ikibazo yabaye atashye ugatariko azagaruka ese niba nakugoye Keri Keri ni umwana mwiza ni umwana witonda umwana ufite ikinyabupfura ariko impamvu yataje ntabwo waba ukorana n'umuntu ngo mube kugira ikibazo ariko nta kibazo cyo ni umwana mwiza ubuzima busanzwe aricyo kureba aricyo kureba urabizi ko umukiriya wahanga ndabizi cyane nta kibazo nzagaruka yaje sawa murakoze nzaguhamagara kuri fone nta kibazo uzampamagaza Keri Naam. meze bite ko wagiye ku kazi nkaba mbona wahise ugaruka ukaba uje winjira mu nzu bimeze bite Ni daje. byagenze bite se kandi Kabisa nta makuru yo ku kazi. none se byagenze bite mwana wawe ku kazi byagenze bite ko uhise ugaruka Sobonye singaruka nkata ndyama. Bora naje mfite stress numva byandenze. Ibintu bimbaye nagaho mama. byagenze bite Nagize ku kazi nyine nk'ibisanzwe ibintu byose bishyira ku murongo maze kubishyira ku murongo nanatinze ariko mbanje kujya kwishyuza niyo mpamvu natinze. Ubwo ngubwo mpabuje njye kumarwa arampamagaye. Abaratangira aransomera aramputse anyibukije ko papa yapfuye anyibutse ko ari udutunze ko dufite amadeni Sasire babaye bate koko ubu yananyirukanye niba yanyirukanye ambwe ngaraza kuba nyigaho niba yanyirukanye niba nzasubira mu kazi nta makuru dufite use koko none umwana yanjye turabigenza dute rero muri umuna wawe nta kazi afite no kwirirwa zerera none nawe ngako wari ufite karahagaze ubuse turabigenza dute ariko nta kundi mumura imana irabizi gusa ariko buriya fisi buriya amaze iminsi ndi kumutekerezaho cyane nanakora iperereza kuri fisi urabizi ko twese twirirwana ku muhanda nubwo tudakora akazi kamwe ariko fisi asa n'umuntu ufite akazi aduhisha buriya fisi nubwo atahasinze kenshi fisi ntabwo aba yasinze ngiye mubona kenshi akatakata asa nk'umuntu afite akazi aduhisha ahubwo akaba ashaka kujya kutakagaragaza kuki akaba ari ihe mpamvu isuku ngiye maze iminsi ni kubitekerezaho narabibonye neza fisi ntabwo ari ready ku bintu ari gukora kandi ashobora kuba atari ibintu byiza akaba ari impamvu bihishe kubera akazi ko ukunda gusenga aba yumva naramuka ari kugaragarije uzayifata nabi uriya mwana wanjye koko kamfiriye ntabwo nzabigenzana ngiye turararana rega jya umbaza fisi uyu muntu yasinze ibi inzoga zamaze imunukaho atayisindishije kugira tutaza kugira ikintu tumubaza none se ubwo bishoboka bite birashoboka aho uzabigenzura fisi narutse ambwira ngo ejo azirirwa ngaho uraza kumureba nta kundi nyine gusa imana yonyine irabizi gusa njyewe numva mfite n'umunaniro reka nisubire kuryama pe ko ndi gutekereza amagambo yose mabuje yambwiye natekereza ukuntu mba ndi gushaka umuntu ajya ku ishuri byose nyine bikambira ariko si ubwo ibyo byose ibintu mfatayo byose ko mwishyura cyakora hari ibintu bimwe nari ntaramwishyura ariko ntabwo ije ari byo agatumye ducurira bene ako kagenda yambwiye ko nayo agomba kuyankata byanze bikunze ubwo zatahana ubusa nta kundi nyine no kwirageza ukira mariya rero reka nisubire mu buriri ndumva kabisa ntameze na neza nta kundi nanjye reka nse ndebe utwo nkwakwanya gusa ndanashonje niyo yayo kandebe utwo nkwakwanya ndaje kandi wihangane mwana wawe nta kundi ariko Keri uwamugarura mu kazi ko